Atira kubija, atira mahirwe, nizina rya Yesu Kristo, igihe baguhereye, bakuzunzubija, miryango ikwanga, famiye zikwanga, ariko Yesu akunumyeho, akira ubuzima, akira amavuta, akira gusenga, akira kugira ibyiringiro. Reka tubwire ngo Yesu aguhe umugisha cyane, kuba wahisemo Hembura TV. Ni iby'agaciro kuri twebwe kandi reka nkubwire ngo tubahaye ikaze hano kuri Hembura TV. Nge urimo kubaha ikaze nk'ibisanzwe ni Jeremy haguma kubaho. Dufite abavuga butumwa batandukanye bagiye kutugezaho ijambo ry'Imana. Ntabwo nshidikanya hari byinshi tuza kungukira mu kumva ijambo ry'Imana. Imana iguhe umugisha kukomeje kubana natwe naho mukanya. Yesu ashimwe bavandimwe shuti za Hembura TV. Chutiza ikamba Karuvari TV ndabashuhuje bavandimwe mu izina rya Yesu. Imana ya mahoro ibaho umugisha, ubuntu buturuka muri Kristo Yesu bubane namwe. Reka manze suhuze aba diaspora, abanyarwanda muri Amerika, Canada, Ubwongereza, Ubutaliyani, abo Kicukiro, abagisenyi, ishuti zanjye aho muri mwese ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Umwami abaho umugisha mu izina rya Yesu. Ni tariki idasanzwe, tariki itazagaruka. Tariki ya 22 z'ukwezi kwa munani. Ni tariki Imana intumye kukubwira ibintu birindwi bidasanzwe ku buzima bwawe. Ni tariki Imana nyohereje kugira ngo nongere mpanurure ubuzima bwawe mu izina rya Yesu. Reka manze rero mbifurije umugisha w'Imana. Birashoboka ko iyi channel bwo bwa mbere uyibonye, ariko ni byiza gukora subscribe, share na comment kuri izi channel. Imana iguhe umugisha. Amazina ni yayandi, ni Reverend Pastor Steven, ndi umukozi w'Imana nyoboye ikamba Karuvari. Kandi turashimira Imana kubw'umwami Imana bwagomye kudufasha kugumurimo wayo. Reka dusenge. Data wa twese wo mu ijuru, zina ryawe ryubaho, ubwami bwawe nibuze, ibyo ushaka nibibeho mwisi nkuko yoho mu ijuru. Kandi icyo wagambire kuri umuntu ngurikiranye n'ugisozesha ijambo wavuganye nawe, numanukire kumukomeza muri iki gihe, kandi umusukemo imbaraga zo gutinyuka guhangana n'idubu, guhangana n'intare, guhangana n'ibigeragezo. Kubw'imbaraga n'amavuta arushaho gukubita hasi ibigeragezo, kandi amavuta aturuka mu ijuru abe kuri njye nawe, tubashe gukomera mu mwami mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Imana inumye iki rero muri iki gicamunsi? Irambwiye ngo ibyiringiro biri muri yo, byawe biri muri yo, ntabwo bizigera bitakaza agaciro. Ntabwo nzi niba unyumvishe. Imana irambwiye ngo nze ngubwire ngo ibyiringiro byawe biri muri yo, ntabwo bizigera bitakaza agaciro. Kubera iki ngo by'iki kintu? Twiringiye abakomeye baraduhakanira, twiringiye abakomeye baraduhemukira, twiringiye abakomeye biranga nacyo badufashije, twiringiye abakomeye baduca amazi, twiringiye imiryango iradusiga pe. Ariko umuntu wiringiye Kristo, ufite ibyiringiro muri Kristo Yesu, ntabwo azakorwa n'isoni. Reka dusome ijambo ngiye guhanuriramo uyu mugoroba. Yobu 14 umurongo wa 7 n'uwa 9. Igitabo cya Yobu ibice byaho 14 umurongo wa 7 kugeza ku murongo wa 9. Havuze gute? Ravuze ngo erega hari ibyiringiro yuko igiti iyo gitemwe cyongera gushibuka, kandi kikajya kigira amashami y'ibitondome, nubwo umuzi wacyo usazira mu butaka n'igishyitsi cyacyo kigahera mu mukungugu, iyo cyumvise amazi cyongera gushibuka kigatoha nk'igiti kikiri gito. Aleluya. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Dawidi yavuze ngo mu kunyagwa k'umunyamubabaro no gusuzuma umutima k'umukene, none ndahagurutse, ni ku Uwiteka avuga. Yesu yigeze abwira abantu ngo umupfakazi Luka 18 ngo atitiriza ku mucamanza. Hari ikintu bita gutitiriza, ariko utitiriza uzi icyo ushaka icyo ari cyo. Iyo uzi ko umugabo ari uwawe ntumurekura, iyo uzi akazi ari kawe ntukarekura, kuko uba ufite ibyo byiringiro bidakoze isoni. Reka tuganire aya magambo mu izina rya Yesu. Bibiliya iratubwiye ngo erega haracyari ibyiringiro ku igiti iyo gitemwe cyongera kigashibuka. Ni ijambo rivuga ko icyo wabuze muri 2020, 2021, 2022 uzakibona. Hari ibyiringiro bivuga ko ubuzima watakaje, ibyo watakaje muri Covid, ibyo watakaje muri business, Imana igiye kubigarura.
Iyo watakaje ikintu ukagumana ibyiringiro, dore ikibazo ni ugutakaza ibyiringiro, ikibazo si ukubura ibintu, ikibazo ni ukubura ibyiringiro. Ibintu wabibura, umugore wamubura, akazi wakabura, ariko iyo ugumanye ibyiringiro birashoboka ko bya byiringiro biguhesha cya kintu wari warabuze. Nta kindi kintu ndimo kubwira umuntu ngurikiranye witakaza ibyiringiro. Gumana ibyiringiro, sengana ibyiringiro, ryamana ibyiringiro, gendana ibyiringiro. Njyewe njya nizera ko igitogotogo cyahinduka imodoka, njyewe njya nizera ko ibuye ryahinduka umugati, njyewe njya nizera ko amababi y'ibiti yahinduka amafaranga. Ejo bundi ndi mu mazi, Imana yavuganye nanjye ikoresheje amazi. Amazi yonyine, numva ijwi rimbwira ngo mwana wanjye nguhaye ibyiringiro bidakoze isoni. Ndavuga ngo Mana, hari ibyiringiro nta kumwaro. Reka ngubwire muvandimwe ungurikiranye, ndabizi ko ibihe turimo ni ibihe bitoroshye, ariko nibitagomba gutakaza ikintu bita ibyiringiro, kuko umukristo wataye ibyiringiro yanywa inzoga, yasambana, yakwiba, yakora n'ibindi byose, ariko umukristo ufite ibyiringiro ntago ajya mwaro. Urabona kubera covid abantu batakaje ibyiringiro, twarahombye, ibintu bizagaruka, amahanga, inkunga, dutegereje abantu, ariko ibyiringiro bitwemeza yuko isoko abantu batarimitwe tuzarirema. Ibyiringiro bitwemeza yuko icyo Imana yagambire kuri twebwe izagisohoza. Ibyiringiro bitwemeza yuko amavuta azaduhesha umugisha. Rero ndi ku ijambo rivuga ngo witakaze ibyiringiro. Ibyiringiro ufite mu Mana bizakugeza aho abantu batakugeza. Reka ngubwire iki kintu. Icya mbere, ahari waranzwe, wangwa n'imiryango, wangwa na papa wawe, wangwa na mama wawe, wangwa na nyogosenge, birangira ubona ko birangiye nta byiringiro bihari. Kwangwa bigatuma wumva ko n'abantu bose batagukunda. Wumve ko igiti cyatemwe cyongera kigashibuka iyo cyumvisha amazi. Amazi ni ijambo ry'Imana, amazi ni ibyiringiro, amazi ni ahantu hose uhagaze wizeye ko Imana izakugeza kure. Icya kabiri, ahari warakandamijwe. Hari ukuntu umuntu akandamizwa pepepepepe, ugakandamizwa ahantu hose, ugakandamizwa mu byuko, ugakandamizwa mu mashuri. Turashimira Leta y'Ubumwe kuko ushobora kwiga ushatse bitewe n'ubwenge bwawe. Ariko hari igihe umuntu akandamizwa mu muryango, cyangwa se hari ikintu bita gutsikamirwa. Gukandamizwa no gutsikamirwa bishobora kuba ari bimwe, ariko bitari bimwe neza. Kuko hari igihe umuntu agutsikamira akuroga, agutsikamira agusebye, cyangwa se akurwanya, akurwanyiriza ahantu wanyuze mu buryo kugira ngo nuhagaruka abantu bazakwange. Byakubayeho, nanjye byambayeho, ariko dufite ibyiringiro muri Kristo Yesu. Noneho hari ikindi kintu bita gutotezwa. Hari igihe umuntu atotezwa n'uwo bashakanye, agatotezwa n'uwo biganye, agatotezwa na mwarimu, agatotezwa n'imiryango, n'itorero, n'isi. Yewe, hari igihe isi gutoteza, hari igihe ibintu bigutoteza. Ariko reka ngubwire, nubwo wagera ahantu ho gutotezwa, iyo ugihagararanye n'Imana amateka arahinduka. Nagira ngo unyumve neza ibi bintu, ndagira ngo nongere mbisubiremo ubyumve nk'inshuti yanjye. Icya mbere, ahari waranzwe, ariko nubwo wanzwe Imana iracyafite kugukunda. Cya kabiri, ahari warakandamijwe rwose, urakandamizwa mu mafaranga, urakandamizwa mu butunzi, urakandamizwa mu miremere, urakandamizwa nawe ubwawe ubona. Hari umuntu nigeze kubona umugufiya ariko wambaye inkweto ndende, umuntu akagenda ashakisha ukuntu ashaka uburebure, doko afite ikibazo cy'uko ari mugufi. Reka ngubwire, nushaka uburi ipine, nushaka uburi ubana n'ubumuga bugufiya, Imana igufiteho umugambi, Imana iragukunda, izakugeza ku rwego rudasanzwe. Aho rero wikwiheba ngo ukandamizwe n'isi. Nyumvira iki kindi, ahari waratotejwe cyane, utotezwa n'uwo mwashakanye, utotezwa n'imiryango, utotezwa, ariko gutotezwa kwawe ntibikwiye umugambi w'Imana. Ahari warabeshewe, ahari wararenganyijwe, ese ufite ubwoba bw'ubuzima bw'ibihe turimo, ibihe by'uyu munsi? Ariko nyumva neza, Yesu ashimwe cyane. Humura, iyo urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira,
bishatse kuvuga ko icyo wanyazwe icyo watswe icyo abantu bakubonamo si cy'Imana ikubonamo kindi ongera unyumve neza umuhanuzi wa mbere ku buzima bwawe ni wewe buraka nkubwire nkunda umuntu uhanura ubukire nkunda umuntu uhanura kwa zakomera nkunda umuntu uhanura kwa dasanzwe Imana ishyigikira ikintu ukomeje kwihanurira reka ngubwire mwene data ungurikiranye utegetswe guhera uyu munsi kugira ibyiringiro yuko itorotoro yahinduka indege ukagira ibyiringiro ko kuzubaka etaje ukagira ibyiringiro ko diabete izakira kanseri izakira hepatite izakira umuvumo wo mu muryango wa so na nyoko ntabwo uzahindura icyo Imana yakuvuzeho mu izina rya Yesu tope enevo nyumva neza umura kuba wararenganyijwe kuba waratotejwe kuba waranzwe kuba utarashaka kuba utarabyara ntabwo bikura isezerano Imana yagiranye na niyo mpamvu twasemye ngo naho igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka iyo cyumvise amazi ni umuntu ufite ibyiringiro bya none ni umuntu ufite ibyiringiro by'ejo hazaza Yesu ashimwe cyane rero humura kubera Imana uzakomera kubera Imana uzagera ku rwego rukomeye musi umwe ari abagabo batatu nkunda Saduraka Meshaki na Abedenego ngo itegeko ryavuye ibwami ryo kuvuga ko bagomba kuba kubaramira ikigirwamana kumva ukuntu bavuze baravuze ngo nahitadukize ntabwo twe tuzibabiri ikigirwamana iyo wamenye Imana ukamenya Imana yawe ukamenya imbaraga za mu Mana ntabwo utakaza ibyiringiro Yesu ashimwe cyane Haleluya. Ariji mu buzima tubamo bwa buri munsi tugira ibintu biduhinyuza tugira ibintu tera ubwoba tugira ibintu bitwereka ko amateka yacu yahindutse amateka yacu nta ariko reka ngubwirira ijambo nyuma y'igihe sigi mbere y'igihe sigi mu gihe amateka arahinduka Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane ibyahishuwe ibice byaho 21 umurongo wa 3 biravuga ngo numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu kandi izaturana nabo Imana ishimwe izaturana nabo bazaba abantu bayo kandi Imana kandi Imana ubwayo izabana nabo ibihe byose Imana izaturana natwe numva ijwi rigijwe ritugaruramo ibyiringiro uzabaye umuntu aguhamagaye allo reba kuri mobile money ejo nabashije umuntu ngo nikekire umugabo akora kikunezeza arambwira ngo iyo mbonye message ya kuri momo ivuye ku mugabo wanjye ndanezerwa mbashije undi muntu tese nicyo kintu kikunezeza arambwira ngo iyo mbonye telefone y'umugabo wanjye nyandikiye ngo I love you sheri ndanezerwa undi muntu ndamubaza tese nicye niye message ikunezeza arambwira ngo iyi Imana imbwiye ko ndi umwana wayo biranezeza ndabaje undi nawe nkubajije tese nicye kikunezeza ufite ikunezeza ese umugabo wawe icyakora kikunezeza niki uragifite ariko ndagira ngo ngubwire ngo uhite kari mu ruhande rwawe witakaza ibyiringiro wikuka umutima ngo warahombye wikuka umutima ngo ibintu byarahagaze Imana iracyakora umwami Imana arashaka gukorana na mu buryo budasanzwe ariko biturutse ku kintu bita ibyiringiro iyo umuntu afite ibyiringiro burareka ngo ubwire usibye natwe n'inkotanyi zitera igihugu ziza kubohoza abanyarwanda muri genocide zazifite ibyiringiro reka ngubwire nanye kirage nari mukuru amateka ndayafite umunsi umwe bajyaga batubwira ngo igihugu kizongera kimere neza kive mu muborogo kive mu rusaku n'amasasu n'imbwa zirya abantu ariko igira bitubwira ko kwibazwa ko turi muna kutubona ko byabamo ariko uyu munsi umuntu ageze mu Rwanda ntabwo amenye byahabaketse nkatwe tubizi ariko abari bari kubikora barafite ibyiringiro kiki kizagera igihugu kikamera neza erega haracyari ibyiringiro yuko igiti yo gitemwe cyongera gushibuka reka ngubwire intambara uri gucamo nibi bigaragaza uri gucamo ntibigukuremo ibyiringiro ntutakaze ibyiringiro kuko ijambo Imana yavuganye na ni ijambo ridasanzwe
niwakira ikiganza kidasanzwe, niwakira ikiganza cy'ihumure, niwakira ikiganza cy'umugisha, niwakira ikiganza cy'urugo rwiza. Ntabwo bivuze ko abagabo bose ari bamwe, nta nubwo bivuze ko abagore bose ari bamwe. Haracyari abagabo beza, haracyari abakobwa beza, haracyari abasore beza. Niwakira ikiganza kiguhuza n'umuntu muzima mu izina rya Yesu Kristo. Amateka y'ubuzima bw'iwanyu ntukajye uyireberamo. Nubwo iwanyu batatunze imodoka, nubwo iwanyu batabayeho neza, nubwo mama wayishwe na sida, nubwo uruzi ko nawe uyifite, ariko muri Yesu nta sida, muri Yesu nta diabete, muri Yesu nta kanseri, muri Yesu biremera. Ijambo ryarambwiye ngo abari muri Kristo Yesu nateka bazacirwaho, ngo kuko hari imbaraga y'ubuzima iri mu buzima bwabo. Imana ikomere umugisha, Imana ikugirire neza. Aleluya. Ezekiyeli ibice bitatu murongo wa munani haravuze ngo dore ngiye gutuma mu maso hawe hakomera, hagahangara mu maso yabo. Uruhanga rwawe nduhe gukomera nk'uruhangare impanga zabo. Oh haleluya. Uruhanga rwawe ruhawe gukomera, uruhanga rwawe ruhawe gukomera nk'intosho. Oh haleluya. Rurushisara bwayi. Haleluya. We kubatinya ngo uhishwe igisure cyabo, nubwo ari inzu y'abagome, ariko Imana iguhaye kubahangara. Imana iguhaye guhangara diabete, Imana iguhaye guhangara sida, Imana iguhaye guhangara ubukene, Imana iguhaye guhangara uwo mwuka wa devarusa. Hakira guhangara ibyaguhangaraga. Iki cyumweru cya none ku itariki ya 22, hakira imbaraga zo guhangara abadayimoni, hakira gaza gutsinda ibyagutsindaga. Ezekiyeli bivuze neza ngo dore ngiye kutuma mu maso hawe hakome. Wari umaze gucika intege, wari umaze guhondobera, wari umaze kumva byanze, utangiye kwihanurira nabi. Ubu se nzatera imbere, ubu se nzashaka. Maze gutaranika, nasengeye n'aba 40 bakoze ubukwe, nasanga 38 bakoze ubukwe. Nzi ko umugambi w'Imana utayoba, nzi ko umugambi w'Imana ugihagaze. Haleluya. Umuririmbyi mwaririmbye ngo barajyahe ku ijuru rigutabaye, bose babireba, bose babireba, tuzashima Imana, bose babireba, icyubahiro cyayo tuciyihe bakureba. Humura. Bari bazi ko bakurogeye ku giti, bari bazi ko bakuzingiye mu masi, bagutwaye Tanganyika, bagutwaye hehe na he, ariko naho ni isambu ya Kristo. Naho bagusize ni Imana ihagaze, aho bagutaye ni Imana igiye kugutarura. Imana ishimwe cyane. Reka soreze ku gitabo cya Yeshuwa. Iri jambo ndarikunda cyane, ariko ndiho ndabwira umuntu ufite ibyiringiro. Iri jambo ngiye kurandura umuntu ufite ibyiringiro nkanjye, ubu nganye nzatunga indege, nzatunga imidugudu. Ndi umuntu ukomeye mu bwami, ndi umuntu udasanzwe. Imana ishimwe cyane. Nduyumvamo ko ndi umuntu udasanzwe nyuma yo kuba Imana inguye mu rupfu. Nyuma yo reka ngubwire kano kantu gatoya, ngewe ndi umuntu wapfuyeho ndongera ndazuka. Nzaguha ubuhamya uzabwumva neza, hari naho twagiye tubunyuza. Ariko ngiye napfuyeho, ngiye nari mfite dread, ngiyewe napfuyeho ndapfa, baravuga ngo yapfuye. Imana irangarura. Impamvu Imana yanzuye ko rwango ngugaruremo ibyiringiro by'ejo hazaza. Ngiyewe akaze mu rupfu da uko ndibuka ko umunsi nari muri koma, abantu bariho babyina bishima, yarapfuye sha. Ndabizi ko mu mubabaro wa hari abantu muri kumwe nabo, ariko hari n'abandi baba batifuza ko wagaruka, bagiye kubona babona ndabazukanye. Ntekereza wa uriya munsi mbazukana bose bakozwe n'isoni. Ariko reka ngubwire, umunsi umwe ndibuka hari mu gitondo mbyutse mfite direde, nambaye Jamaica yanjye, nacomye nuzuye, ndi swing nacomye nuzuye, numva nuzuye. Mureka ngubwire, hari igihe ufite umwana w'umurumugi, kumva ko nuka ngubwire, nubwo umwana wa nk'urumugi ntabwo bivuze ko azapfirayo. Nikada bajya bavayo, njyewe niba naravuye mu rumugi nawe waruvamo. Noneho nakundaga urumugi bita sangirene, by the way, sangirene, ariko sangirene yararyohaga. Noneho ndibuka mu gitondo ndabyuka numva ngomba kujya mu mujyi, ndacoma saa cyenda, ndacoma noneho iza saa 10:00 zararyohaga by'atanu. Kwa kundi nta zuba, ndangije njyaga namagara ahantu ndacoma, maze gucoma nduzuza, maze kuzo numva noneho ndi fritaki.
kombe ni uwo munsi ngiye guhuraho na Yesu. Bya mbwira abantu ngo nge nta muntu wambwirije uko Yesu yahuye na Sauli niko Imana ahuye n'ubuzima bwanjye. Ngiye hari kumbwiriza unkuye he direte zange zigeza hangaha njyewe n'ibikomere bya jenoside ari kumbwiriza unkuye he ari ukuntu bahamba abantu bakirimo ubuzima sha bagahita bashingura ntukemerewe k'umuntu wawe bapfa kumushingura ibyo banza ukoreho gatoya urebe hari igihe aba akiri muzima nuko baba barateranye baravanga none nta kundi katwohereza i Kigali si uko nazutse mbanje i Kigali rero Imana ifata abantu bari gusengamira neza ihita ibantuma aho ndi kwa muganga baraza bangobita ubuhanuzi bangobita imbuto itabora uwo munsi mbeta na Yesu umwami n'umukiza njye nakirijwe mu bitaro nakirijwe kwa muganga nzabikubwira neza Imana yarandokoye nawe Imana ikurokore mu kigeragezo urimo ikurokore ikubakire nubwo abantu bagusebeje nubwo abantu bakuvuze ibyo bashaka nubwo abantu bakwanze ariko ntabwo Yesu yakwanga mubo Yesu yapfiye urimo mubo Yesu yacunguye nawe urimo niyo mpamvu mfite ibyiringiro ko iby'Imana yavuganye nawe izabikora ikasohoreze mu ijambo riri muri Yesuwa igice cya mbere umurongo wa gatanu biravuze ngo nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe nk'uko nabanaga na Mose niko nzabana nawe sinzagusiga kandi sinzaguhana nk'uko nabanaga na Mose niko ngiye kubana nawe uko Imana ibana n'abakomeye niko Imana igiye kubana nawe turebe bari abakomeye ngo ubuse bumva bahereye n'abaho hasi wahereye reka ngo ubwiye iyabazamuye n'izakuzamura ipfa kubiri mu ruhande rwanjye mfite ibyiringiro ko n'igiti cyatemwe cyangwa kigashibuka niyo mpamvu nari gusoma kugira ngo ugire ibyiringiro nda mbere yavuyemo ya kabiri ntizavamo ubwa mbere byaranze bwa kabiri ntibizanga ubwa mbere byara Imana igufiteho umugambi mu izina rya Yesu. Iri jambo reka ndisubire mu ryumve neza ngo nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere uko nabanaga na Mose. Imana ibwira Yesuwa yagiranga imwereke ko iri mu ruhande rwe nangi umugoroba kuri iki cumweru cya 22 z'ukwezi kwa munani 2021 Imana iri mu ruhande rwawe Imana ihagurukanye nawe aho uzajya hose akira kugendana n'Imana ndahanura ubuzima bwawe ndahanura urugo rwawe ndahanura kampani yawe mu izina rya Yesu namuro nda kuguhagarara imbere Imana igukuye abanzi imbere Imana igukuye abadayimoni imbere akira umugisha akira kubaho akira ubutabazi mu izina rya Yesu Kristo nirukanye nyatsi riko satana mendere bosia uko ya makasa ya uri Bujumbura ndakureba uri Tanzania ndakureba uri Uganda ndakureba my God Imana iravugana nanje ngo ngubwire ngo nta mudayimoni uzaguhagarara imbere muri ubwo bukwe bwawe muri urwo rugo rwawe riko ya makasa taya Imana izakugeza kure Imana iragushigikiye humura Imana iri mu ruhande rwawe nta muntu wanda kuguhagarara imbere reka sushi tutangeze iri bugande ejo bundi Imana anyere papi bugande ibicishije mu ivuga butumwa ifite abashiki banjye Burundi reka suza abantu bari muri diaspora abantu badukurikiranye mwese Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu ndabakunda ndabasenga samagambo njyewe ibyo mvuga ndabikora ndabasengera mu izina rya Yesu ndaguhanuriye rero nta muntu wanda kuguhagarara imbere kuko uzajya wose Imana iri kumwe nawe Imana iguha umugisha Imana ikugirire neza Imana iguha amavuta n'imbaraga wakenera gusengana natwe ni 0783 6 3 7 1 reka tugusengere ufite ibyifuzo ufite ibibazo nta muntu warinda kuguhagarara imbere niko Uwiteka avuze kandi Imana yavuze ngo kuko yabanaga na Mose nikizabana nawe ntabwo ari Yesu wandikubwira ndabwira wowe wowe watakaje byiringiro wowe wanzwe n'imiryango wowe wabuze akazi wowe wabuze urugo wowe ufishe ubukwe bwa mbere ufishe ubukwe bwa kabiri sikiriza ni kwambiye Mungu atatenda ku maisha yako usogope na usibabaike Mungu akingare ule Mungu tapi enevole kide hata ni kuombee reka ngusengere Imana iri mu ruhande rwawe reka dusengane.
Mwizina rya Yesu Kristo senge yongurikiranye haba kuri Hembura TV haba ku Ikamba Karuvari TV nuhabwe umugisha ibyari byaranze nibyemere wararenganyijwe waranzwe waratsikamiwe warabeshewe wavuye minda hejuru y'abarozi amagambo mabi barakwanze baragusebeje mugabo aragutaye mugore aragutaye barakwirukanye barakubesheye bakuvuza amagambo mabi uhora uhorotana uhora urwanya n'abadayimoni bani Choro, acira amavuta, acira iterambere, acira kubaho, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, nirukanye ubukene, nirukanye karani, acira guhura n'ikiganza cy'umugisha. Uwiteka ni mu ruhande rwa nta mubisha we kunyagwa ku munyababaro gusuzuma umutima k'umukene none ndahagurutse imana nihaguruke izi kumenyekanishe nihaguruke igarura ibyawe mugabo we nagarutse acira ku byaha acira amahirwe n'izina rya Yesu Kristo igihe baguhereye bakuzuzubija miryango ikwanga famiye zikwanga ariko Yesu akunumyeho acira ubuzima acira amavuta acira gusenga acira kugira ibyiringiro ntabwo ari ibyiringiro by'amafaranga ntabwo ari ibyiringiro by'amazu ntabwo ari iby'amamodoka n'ibyiringiro biduhesha ubugingo buhoraho uri umwana w'umwami ntabwo uzamwara ntabwo uzakorwa n'isoni nyumva wa mukobwa we nyumva wa musore we nyumva ubukwe burapfuye ariko ubu ntabwo buri bwongere gupfa atira fiyase atira iterambere ndabona kontara ndabona iterambere ndabona imana izura abantu mu izina rya Yesu so n'izina rya Yesu acira guhura n'ineza y'Imana acira kumeremeta acira gusigwa bundi busha ndakuremera amateka Imana iguhaye gukomera utangira uhangara ibyaguhangaraga Imana iguhaye gukomera acira gukomera acira ubuzima acira icyerekezo n'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ikicumweru Imana iguhaye amahirwe ikicumweru ugiye guhura n'Imana nta manuka izagushobora nta diabete izagushobora ntabwo uzakenyuka ntabwo uzapfa uzarama n'izina rya Yesu Kristo nta sida izagushobora nta diabete izagushobora nta kazi izagushobora nta mivumo izagushobora muri Kristo Yesu hari ubuzima iki ni ngusabiye kirenze iki ni ubugingo buhoraho bana natwe kuri izi cano subscribe yawe share na comment Imana iguhe umugisha sharinga be datira ijambo kuko Imana ikwibukanye n'umuryango yari Reverend Pastor Steven ubakunda kandi ubifuriza kubaho muri Kristo Yesu shalom shalom.